Aya, nase leta kiyobora abaturage yabiyobora abaturage kagaruka ikabica bara babatewe na nyabingizi kabica bakareshye bakabeshyera leta nese ngo gutya karakareke nibakabeshyera leta aya nje ndabihagazeho ibi bintu uri kutubwira tubyemere ikintu gituma nemeza ko ubu bahanuzi ari ukuri nubundi nkuru nziza ajya gupfa abantu benshi barabibwirije ariko ntibabyumva abasirikare ba leta y'u Burundi ariko ndimo ndeba ayo mabuye batera mbona abo basirikare nabo bafashe amabuye nabo barabatera ariko ayo mabuye abasirikare bateye nkabona abo babatera bose barahita bapfa bakarambarana bakanyuranya ubushake bw'imana n'ubwabo n'imana yahise imanikira amaboko ntatinya no kubabwira ngo amaraso yamenekeye Burundi 2015 inzirakarengane zahaguye ahubwo noneho Imana irashaka kujya gukosora neza badufashe dusengere Burundi tubukure mu mazi abira Imana igaragaze Dawidi nyawe nonge kwa ikaze nshuti bakunze mu Mavu TV online nize ko mukomeje kugira ibe byiza cyane mu mwese mukomeje kubitwereka ko muri nshuti nziza kandi nshuti zakadasohoka turabashimiye cyane ku buryo mwabitugaragarije mu bitwereka ariko kandi nongera kubasaba ko mwakora subscribe kuri YouTube channel yacu ni byiza kuko no buryo bumwe cyangwa ubundi bwo kuduteramo inkunga no kutugaragariza ko ibyo dukora mubiha agaciro ndetse tukanabibona kuko mwabidukoreye kuri inshuro rero nkuko mubibona kuri kamera yo mu Bavu TV online turi kumwe n'umutumirwa tujye kuganira nawe twabwiye ko tuzatubashakira abantu batandukanye bakaduha amakuru atandukanye yaba yo mu isi nayo mu ijuru byose tuzatubibagezaho tubishakisha kugira ngo tubashe kumenya uko ibintu bimeze ndagira ngo utangire wibwira abakudukurikiye muri kano kanya nitwa Hatunimana Felicien umuntu mu majyepfo ndi umusore ushima Imana ukorera Imana hanyuma nagira ngo tuganire uri umusore ushima Imana ariko mu busanzwe ndagira ngo twibwire utubwire aho usengera kuko ibyo tugiye kuganira birerekeza ku ijambo ry'Imana nagira ngo tubwire usengera hehe ubundi mu itorero ukoramo iki ibintu nk'ibyo ngibyo nkuko nakomeje kubabwira nitwa Hatunimana Felicien koko nsengera muri ADPR Paruwasi ya Batsinda niho nkorera umurimo w'Imana nkora umurimo w'ivugabutumwa mu mudugudu wa Giheka ubwo rero umurimo nkora ni ivugabutumwa nta kindi kindi njyewe nshinzwe cyane mu itorero ariko ivugabutumwa nuko none ndagira ngo tuganire ku bisanzwe tubanze tubwire amakuru ari kuvugwa muri iyi minsi ntayashye mu bigendanye n'iyobokamana mu bijyanye n'iyobokamana rero amakuru ari kuvugwa muri ino minsi ni ku buhanuzi bw'u Burundi Imana yaherutse kuntuma i Burundi mbese Imana yanyeretse i Burundi ariko inyeretse i Burundi mbona hari ibibazo bikomeye cyane nabonye ibibazo bikomeye cyane nabonye ibibazo bikomeye cyane kubera ko nagiye nararyamye ngira ngo hari ku itariki nko muri za 2027 cyangwa nimwe gutyo ikubitiro rya mbere ntangira kubona iby'i Burundi ariko mbona ishyamba mbona ishyamba ridasobanutse nabonaga ishyamba riri ahantu bita muri komine Bugabira mu ntara ya Kirundo ishyamba rihari hirya y'ikibuga cy'indege mu Runyonza ahantu hitwa mu Runyonza hanyuma abahazi neza uburimo werekeza mu Kirundo nyirizina utaragera mu mujyi wa Kirundo muri metero nka magana atanu cyangwa 600 ababaye i Burundi barahazi neza hanyuma ngiye kubona rero mbona aho mu Runyonza harimo hari ibiti by'ishyamba rihari ry'intusi ariko ritoya iri shyamba rigaragara ko rikitoya ariko harimo ibiti bizamutse cyane harimo ibitarazamuka cyane harimo n'ibindi bigufi bigiye biringaniye mbese mu buryo bugiye butandukanye zari ingero nyinshi zitandukanye hanyuma njye nawe nambona ibiti biri gutemwa ariko simbona igitema bya biti numva ngize ubwoba cyane nongera kwerekwa ahantu
ahantu bita ruguru ku ishyamba warenze Bujumbura kajya ruguru hanyuma nongera kwereka hari ishyamba rihari naho iryo shyamba riri gutemwa muri ubwo buryo ariko sinabyitaho cyane ndavuga ati buse none iyi bintu ndi kubona mu Burundi ahantu nabaye kera cyane hashize imyaka myinshi kujyana ari muhangarukaho nuko witeka imana bukeye ejo bundi nani cyumweru gishize nibwo naje kumva ijwi rimbwira ngo reka nze nkwereke iby'abaturanyi banyu nuko ngiye kubona rero mbona I Burundi ahantu hitwa kurya nyuma uvuye hafi inda uri hafi kugera ku ifoto kwindatemwe kwa Rwagasore harimo ahantu hari rompowe gutya mu muhanda rwagati harimo n'icyapa noneho ngiye kubona aho twitaga kurya munane abantu bahazi neza bahumbe ahantu hitwa kurya munane mpabona igiti kinini cyane ariko goma ariko nicyo giti kinini numva bintu ikintu bita amatsiko kumenya icyo giti nkabona ni kigufiya ariko icyo giti ngiye kubona mbona ikintu cyitwa urukero abantu bazi inyero za kizungu ziba zifite moteri mbona igiti kiraje cyari gifite amashami manini cyane agaya ari menshi ntabasha no kubara ibyayo mashami hanyuma ngiye kubona mbona rwarukeruraje rugikatiye hejuru y'imizi igitima na kiratembagaya ariko gutembagara ku icyo giti ngiye kubona mbona amashami aguye kwayo ariko mu kureba nitegereze neza mbona ikintu cyitwa amababi yayo mashami ntayo ndi kubona yose arahunguka kandi sinabonye aho yahungukiye hanyuma ndakurikira ndasenga Imana iranyereka ndimo ndeba mbona noneho hirya ayo mashami njye kubona mbona amwe agiye ukwayo n'andi agiye ukwayo mbona nyamara igiti abantu bari kuza bose bashaka bombi barwanira ya mashami nkabona ya mashami rero arimo abantu benshi bari kuyashaka kandi nabonaga byanze bikunze ari abaturage b'u Burundi ariko ngiye kubona mbona Uwiteka Imana abasha kumeshurira ameshura ikintu gihambaye cyane nagiye kubona mbona ingabo z'u Burundi zimwe zishatira ya mashami hanyuma ngiye kubona mbona abaturage bari mwaho barimo baraterana amabuye ariko amabuye baterana niyo yanteye ubwoba mbona abaturage bari gutora amabuye asanzwe bagatera abasirikare ba leta y'u Burundi ariko ndimo ndeba ayo mabuye batera mbona abo basirikare nabo bafashe amabuye nabo barabatera ariko ayo mabuye abasirikare bateye nkabona abo babatera bose barahita bapfa bakarambarana hanyuma imbere yaho rero harimo kwakumiriro cyane bitewe n'amabuye bateye hanyuma ndakomeza ndareba nditegereza mbona habaye ikintu bita uruvurungutano rw'ayo mabuye n'abasirikare b'u Burundi ariko ndebye nko muri metero 60 z'ubutambika bwabo n'izindi 38 z'ubutambika bwabo iburyo n'ibumoso mbona hari ikintu cyiswe abaturage benshi bari kuza base nk'abigaragambya noneho mbi ibyo bintu ndiko ndi kubireba gutyo nitegereje mbona hirya yabo nanone muri metero nka 200 harimo kuza abandi bantu bambaye imyenda ya gisirikare ariko ijya kumera nk'ikivurivundi iyo myenda rero narayirebaga nkitegereza nkabona nabo bahetse ikintu bita imbunda icyo narakibonye neza hanyuma ngiye kubona mbona nabo baraje batangira kurasana n'abasirikare b'iki ba leta y'u Burundi ngiye kubona rero mbona mu gihe barimo barasana gutyo ndimo ndeba nitegereza ngiye kubona mbona abaturage nabo bagiye mu imbaraga bagiyemo nabo babashije guterura amabuye menshi batangira gushoka mu basirikare ba leta y'u Burundi batangira ikintu bita gufasha ba basirikare bambaye imyenda ijya kumera nk'ikivurivundi batangira kubafasha mbese nabyita nk'urugamba noneho ngiye gusobanukirwa ijwi rirambwira ngo leta y'u Burundi igiye gusubira namwo abantu b'i Burundi bagiye gusubira namwo kandi bizaturuka ku kintu kimwe wumva ikintu Imana yambwiye kizaturukaho nagiye kubona mbona umuntu nakitwa niba ari umuhanzi cyangwa se nabonaga ari umuntu mutoya ukiri muto hagati ukiri umusore hagati y'imyaka 35 kugera kuri 40 urumva ko umuntu aba akiri umusore ntabwo aba arasaza ariko ngiye kubona mbona uwo muntu ararwaye ajya mu bitaro yitiriwe umwami Rwagasore ngira ngo nuko ngiye kubona mbona nagiye kwa muganga ariko mbona uwo muntu bamuteye ikintu bita urushinge ariko urwo rushinge bamuteye umuti wari uri mu rushinge nabonaga ari umuti wererana nk'amazi ariko ubwo bakimara kumutera urwo rushinge uwo mugabo yahiwe uwo musore yahise apfa ariko mu mipira y'uwo musore nibwo nagiye kubona mbona cya giti kiraje kitemye rwarucyo ruraje rutemwe na cya rutema cya giti noneho nitegereje neza ijwi rirambwira ngo dore uyu muntu niwe ugiye kuba imbarutso y'u Burundi kuko uyu muntu naramuka apfuye abaturage bazigaragambya abaturage ntibazabyumva bazumva ko noneho ibibazo bibaye birebire cyane
nyimara kumva rero ko ibyo bibazo byaye birebire nakomeje ndasenga ijwi ramwa ngo mpubuhanuza abantu bitwa barundi abarundi bari mu mahanga bari mu Rwanda bari muri Aziya muri Tanzania muri Uganda muri Congo n'ahandi hagiye hatandukanye ngo bahe ikintu bitihumure ikintu nabahe bitihumure nuko byanga byakunda iyo nitegereza sanga icyo giti icyo giti hari impamvu cyatemwe kuko mbere yuko gitemwe iki giti nagiye kubona mbona mbere yaho iki giti gitaratemwe nabonye ifoto ya president Nkurunziza iri imbere ariko maze kubona iyi foto ndibaza tese ko Nkurunziza numvishe ko yapfuye tukabana n'amafoto ye bagaragaza ko yapfuye banamushingura ko twebonye ku mateleviziyo ese iyi foto igarutse ite ejwe rambwira ngo intandaro y'ibazo byose yaturutse kuri uyu mugabo niyo mpamvu uyu mugabo ibyasize byose bitazarama ahubwo byose bizasenyuka mbese ibyari umugisha bagize gute barabitatanyije ahubwo ibyari umugisha babigize urudubi byararangiye ntabwo bikiri umugisha ahubwo byabaye amaraso ahubwo bahindukire basenga Imana neza basubire gurufatiro barundi kazi bari kunyumva kakanya kuri iki kinyamakuru bari bukurikirana iki kiganiro cyanjye Imana yambwe ngo barundi muri mu Burundi mushikama hasi mushenge mushira amave hasi imibiri n'imitima yanyu musengera igihugu cyanyu kuko igihugu cyanyu kirimo mazabira ntatinya kubivuga kirimo mazabira kuko cyane ko ndi n'umunyarwanda gese ndi umurundi bise nakagomba kubyinjamo cyane ariko nararebye n'ukuri numva bineye ubwoba cyane ko i Burundi narahabaye hari inshuti zanjye nyinshi zigiye zitandukanye narababaye cyane nabaye ibi bintu nibamo kabigenze gutya hashobora kuzavuka ikintu bita gusubiranamo kw'abarundi kandi abarundi bakamarana hanyuma rero nagiye kumva numva ijwi rirambwiye ngo ibya ahari ubuturo bwanjye barabwimuye bahashyize ubuturo bw'inda zabo ntatinya kuvuga icyo kintu rero barundi kazi inshuti z'Uburundi namwe banyarwanda kazi n'ukuri mushikame bakristu bacu mupfukamire Burundi mu busengere mu busabire ariko icyo nabwirwa cy'Imana yarambwiye ngo mbwira abarundi bari mu buhungiro ngo igihe ni igihe kandi igihe cyo gutabarwa kiraje namwe mosi wanyaraje ni muhumure igihe cy'intambara kirarangiye igihe cy'amagambo kirarangiye igihe cy'amasasu kirarangiye igihe cy'inzangano kirarangiye ahubwo Imana ije kwikorera umurimo n'ibitangaza ahubwo mwebwe mushikame musenga Imana kuko dore igihe ni igihe mosi byanze bikunze mwibuke Dawidi Samweli ajya kwimika Dawidi kwa Yesaya ngo yajya kwimika umwami bamuzana abantu bize bakomeye cyane niba mwarasomye izo nkuru neza hanyuma ngo agiyeyo ngo bamuha abana ngo noza Yesaya amaha abana bize cyane bari banakomeye icyo gihe nuko ngo aramubwira ngo durabagomba kwimika naba nuko ngo Samweli arimika ariko ngo amaze kwimika icyo gihe ntabwo Imana abagabo yabemeye ahubwo Imana yambwiye ngo nabaze niba nta wundi mwana uhari nuko Uwiteka Imana rero abwira gutyo Samweli ngo arabaza aramwambwira ngo umwami uburiye muri aba bize uwo mfite ni umwana umwe kandi aragira intama iyo ngiyo kumbe ntabwo bari bazi neza yuko Uwiteka Imana Dawidi yamuhaye icyo bita amashuri yasasize umwuka imuha kwiga neza imuha dogitora imuha metrize imuha kaminuza zigiye zitandukanye imuha resansi abo muri sansiye mu buryo bw'umwuka nicyo cyari icyo gihe cyo kugira ngo Dawidi azabe umwami yagomba atangariza ukuntu Dawidi yaje kuba umwami icyo gihe ngo Imana Samweli abwira Yesaya ngo zana uwo mwana wasigaye nuko ngo uwo mwana baramuzana bamaze kumuzana ari we Dawidi ngo aramwimika biremera Imana iramubwira ngo ngo umwana wanjye nikundira igihe cy'Imana kinyuranye n'icy'abana b'abantu birashoboka Dawidi akaba hariho ba Dawidi biyimika birashoboka hariho ba Dawidi biba birashoboka abakiba amajwi biranashoboka nabyo byanze bikunze ndaba nkitegereza nzagusanga Uburundi bwagiriwe inama n'ibihugu bigiye bitandukanye Uburundi bwagiriwe inama n'abaperezida bagiye batandukanye yewe nanjye harimo abaperezida ntazi ngo ni bande ariko nzi neza ko arantu babagira inama kuko twagiye tubyumva mu makuru agiye atandukanye hirya no hino ahubwo Uburundi ntabwo bwabashije kumva neza ahubwo rero uyu munsi wa none Uwiteka Imana aje kugisha inama noneho aje kugisha inama ubwoko bwa bugira inama ukuntu bugomba kugenda ukuntu bugomba kurwandura urugamba ntabwo urugamba rw'inama ntabwo ari intambara y'amasasu ahubwo ni intambara y'umwuka wera bagomba kurwana mu mwuka wera niko Yesu yabwiye Petero ati intambara turwana si iy'amasasu ahubwo ni iyo mu mwuka wera
Eh nasoza mbabwira neza abarundi ngo mushikame ari abanyarwanda bari kunkurikirana dusengera Burundi ari abakongomani bari kunkurikirana badufashe dusengera Burundi yewe ari amahanga cyatandukanye bari mu mahanga cyatandukanye muri Amerika muri Aziya n'ahandi badufashe dusengera Burundi tubukure mu mazi abira Imana igaragaze Dawidi nyawe Imana igaragaze Dawidi nyawe ye kugaragaza kuko Imana yashaka kwagaragaza Dawidi nyawe Dawidi utari Dawidi wigize Dawidi ongwa Imana hari kishaka kuvugurura mbese ni nkuko umuntu ya abarundi Imana yarambwiye ngo abarundi barambiwe ikintu bita indyimwe indyimwe niba bahora barya umuceri Imana Imana irabirambiwe uyu munsi bigiye gusobanuka no kuri kw'Imana bigiye gusobanuka kandi byo mbabwira ntabwo ari igihe kinini cyane ahubwo ni iby'igihe gito cyane kuko je nabirebaga nk'ibinyagira ako kanya direct rero bane bashaka abarundi bapfukame basenga Imana intambara barwana ntabwo ari iki ntabwo ari amasasu ahubwo bagishe inama Imana icyo ngicyo nabagiraho inama hanyuma ubuhanuzi wabuhawe ryari ese ubuhanuzi ko kemerwa busohoye uri uremeranya nabwo ko ari ukuri ikintu gituma nemeza ko ubu bahanuzi ari ukuri nubundi nkuru nziza ajya gupfa abantu beshi barabibwirije ariko ntibabyumva barabwiraga ingoma ngo barabone ingoma itembagaye ntibabyumva niba mbyibuka neza hagati ku itariki ya 26 z'ukwa gatandatu Mu 2011 nagiye i Burundi ahantu bita ibubanza hanyuma ndababwira ngo ingoma y'abana b'abantu ivuyeho ariko agiye kuza ingoma y'Imana nubwo bizaca kure nge nari mbonye ingoma zihirima nyinshi ziratembagara ariko nza kubona ingoma ntoya nza kubona ingoma ntoya iri ikimenyetso cy'umusaraba nza gusobanukirwa ko iyo ngoma ari Imana igiye kuyishyiraho rero mbacira umugani muri ubwo buryo nawe gani nyamara ingoma z'abana b'abantu ndabona zigiye kuvaho ahubwo hagomba kujyaho ingoma y'Imana ndabona ari igiye kujyaho icyo ni ikintu nibone n'amaso yanjye bagira ngo burana arababeshyaga bukeye nibwo bagiye banuraga ngo perezida nkuru nziza ngo urabona zapfa abeshi barananiwe baravuga ngo nkuru nziza zapfa ngo azapfa akiri no ku butegetsi kandi koko niko byaje kugenda abakurikiye buri abahanuzi rero bumve ko iby'Imana iri kuvuga ku Burundi ubundi cyane Imana yakundaga u Burundi cyane icyane Imana yakundaga u Burundi muri za 2023 kuzamuka ariko ha batangiye gufata iby'Imana bakanyuranya ubushake bw'Imana n'ubwabo n'Imana yahise imanekera amaboko ntatinya no kubabwira ngo amaraso yamenekeye Burundi 2015 inzira karengane zahaguye ahubwo noneho Imana irashaka kujya gukosora neza buriya ntabwo ikigwa barakiza ariko ntabwo barakosorwa rero ndabona byanga bikunda bazakosorwa barahare rero abashaka gukosorwa bagiye no mu ishuri barize bakoze ibizamini biraho ngaho niyo mpamvu rero nabwira nuko umwana ariga profesor akaza akagira gute agakosora rero ndahamya neza Imana igiye gukosora ibibazo bitarasubizwa bigiye gusubizwa mu misiri imbere nigaramiye nibere iwacu Rwanda hanyuma ujya gutera uburezi arabwibanza uri muri ubwo buhanuzi Imana yakubwiye iki twebwe ku Banyarwanda ku Rwanda yakubwiye iki ku Rwanda navuga ko Imana yabimbwiye ibintu byiza cyane kuko wibuka abanyarwanda bajya baca umugani mu kinyarwanda ngo Imana y'Irwanda igatahira Rwanda none se uzanyereka igihugu gifite amahoro nk'u Rwanda ni iki ntacyo twe twaratsinze tu Imana yatugire neza byaremeye abarwana ni barwane twebwe twabonye Dawidi nyawe Dawidi turamufite ameze neza kana natuyobora neza tukishima ntabwo twirwumva abandi mahanga arajya hariya bakigaragambya twebwe se hari uwakwigaragambya impamvu uburyo nta wigaragambya ni uko aba yanyuzwe n'ibigize gute n'ibiriho niyo mpamvu rero tuvuga ngo twebwe amen Imana yatugiriye neza ubwo biramutse bibaye ibiki biramutse bibaye ibyo uvuze byo kwigaragambya wenda akaboneka nk'abantu bigaragambya kuko mu minsi ishize hari umunyepolitike wabitangaje ndetse yarabajwe n'umunyamakuru aramubwira ati ariko
mu Rwanda ko hari umunyamakuru avuga waruturutse muri Kenya yaje akagira inama mu Rwanda akababwira ati mu bigendanye n'uburenganzira bwa muntu ni byiza ko abaturage bashobora kuba bakigaragambya uwo munye politike aramusubira ati ariko mu Rwanda nta kwigaragambya bibujijwe ahubwo ikitemewe ni ukwigaragambya umuntu atabivuze none nawe uravuze uti ahantu wenda ubwo ndashaka kugira ngo turebe uburyo dushobora gufata guhuza kwigaragambya no kuba igihugu kidafite ikibazo mbo icyo nshatse kubihuza naho ndagusubiza mu mpamvu ebyiri zitandukanye impamvu ya mbere igihugu cyacu nta kibazo dufite gituma abanyarwanda batigaragambya impamvu nakubwiye ngo gituma abanyarwanda batigaragambya abanyarwanda turarya kubyo twahashye tukaryama bugacya tuvuga ati Imana ushimwe nta rusasu turumba muri iki gihugu cyacu impamvu u Rwanda rwacu kwakoze politike nziza cyane ubwo ushatse utuma twinjira mu bya politike u Rwanda rwakoze politike nziza cyane rwatumye amadini yisanga mu buryo bwo gusenga ngira ngo wahitumbaza ngo kubera iki bafunze amatore se ko ariko byagenze ntabwo ari icyo mbere na mbere aho niho mbanje kukuzitiraho cyane kubera iki amadini bayafunze basengaga mu buryo butemewe none uyu munsi wa none turi gusenga mu buryo bwemewe mu Rwanda iyo kandi kwavuga ati jyewe mfite itorero rimeze neza urusengero ngururiya abantu bazicara mu ntambwe muri metero kuri metero yes barakomera ugasenga kuko bazi ko na perezida wacu abayeho nawe kubwa amasengesho nacyo gituma Imana idukunda rero perezida wacu abayeho kubwa amasengesho nawe azi ko abayeho kubwa Imana n'abanyarwanda bamusengera kuko twese igihugu si cya perezida wenyine ni bavuga umwene igihugu ni perezida ni jyewe ni runaka abanyarwanda bose ni abaturage ba bene igihugu ni bo Rwanda ni bo Rwanda ubundi Rwanda igihugu kitwa igihugu kuko kirimo abene igihugu niyo mpamvu rero Imana twebwe yaradukunze yaduhaye umwene igihugu wari usobanukiwe icya mbere zacunge neza abantu ba Dawidi bari baragiyeho batarimitswe n'Imana nkaba habyari nkaba nabandi na perezida bagiye babanza hasi ndi kubgaho bariya bagitera bariya birwa bandika iby'amoko bariya ntabwo bari barashyizweho n'Imana ariko muri uru Rwanda nta moko tugira nicyo kikwereka ko rero u Rwanda rwacu ubwo genya ashimira perezida wa Repubulika yakuyeho ikintu bita moko nuko Imana yaramufashije nawe yumva umwuka w'Imana abasha gukuraho ikintu bita moko impamvu naguha urugero kuko Imana ariyo yamwimitse ibishaka urabona abantu bajya bica abandi na n'ubu abantu bajya bagirana amakimbirane iyo yishe mugenzi we rero ntabwo itegeko rihari ari uguhita kuko nawe yishe na ngo amwice oya bamushyire hari mu kigo ngororamuco bamukuremo ikintu ko bamubwire ko ikintu bitakwica kitakibaho kuko ni Imana yaravuze ngo sinzongera guhanisha umwuzuri ukundi ibyo ni ijambo ryanditse muri Bibiliya rende aba perezida wacu yakoresheje iyi politiki yakoresheje ingingo iri muri Bibiliya Imana yavuga ngo sinzongera guhanisha umwuzuri ukundi perezida nawe arangije avuga ngo igihano cy'urupfu gikuweho mu izina rya Yesu ngo rero nukuri pe ahubwo waza ama perezida rwose nkagira amahirwe nkamukora mu ntoki ntabwo ati Imana ikomeze ikongerera imigisha hari ariko hari abo tujya twumva bavuga ngo bapfuye mu buryo bw'amayobera abo ngabo bo nta makuru bafiteho aya nase leta kiyobora abaturage yabiyobora abaturage ikagaruka ikabica bara babatewe na nyabingi zikabica bakabeshyera leta nese ubwo gutya karakareke ntibakabeshyere leta aya nge ndabihagaze none se reka nkubwire hanze aha jenoside yarabaye jenoside imaze kuba abantu baratatana barahunga ibyo bahungukanye muri ayo mahanga ntawe ubizi buri ngingo z'abantu zirimo ibintu byinshi ntese niba wari umunyapolitike ukaba ufite bene wanyu mutabyumva kimwe mupfa amasambu ni iki ejo ukaba waragiye kwiyandikisha kuziyamamaza kuba perezida bene wanyu bakakugirira ishyari bakagutuma ihembe rikakunihagiza ugapfa uzabeshyera ngo leta yakwishe kandi ari ihembe ryakwishe reka abanyarwanda bazanye byinshi bibi ahubwo akantu nakumva Imana ikwiye gukora
kumaso perezida wacu ajya banza amenya ngo ubuga abantu abantu bapfa baje kwiyamamaza ngo baba perezida cyangwa ngo binje muri politike ese ubwo mu miryango yabo nta karanda ziriyo zibakurikirana zigasa zibica erega rimwe n'abantu bafite za karande zitabemera ko baba abanya politike nje nabyo mu cyamubivuga he kuko ubwami bwose bwashizweho n'Imana n'ikijambo ry'Imana ivuga ngo nta bwami buzabaho atari je wagize gute wabushyizeho none ko bisa nkaho wivuguruje kuko wavuze uti ababanje ntabwo bakoreraga Imana none uravuga uti ubwami bwose bushyirwaho n'Imana Nuko impamvu mubwira ngo ubwami bwose bushyirwaho n'Imana iyo wagendeye mu murongo nyirizina Imana ikakubwira ngo genda gutya uko ikubwiye kugenda n'ukurira kurengera nka Dawidi Dawidi Sawuli yabonye amaze kwica Goliyati aravuga ati nyamara umuntu azanyica uko byagenda kose ahitamo kumushingira umukobwa we kugira ngo abashe kubona uko yamufatisha cyari igihembo ariko yari yamwemereye cyari gemba yari yamwemereye ariko nk'umuntu wi nk'umuntu nawe waborace ntabwo nize cyane kuko ndu umuswa sine ntabwo nigeze ngarukira kure nagarukiye mu mashuri ya hafi ya primaire cyangwa se na secondaire sinayirenze cyane ariko ikintu wowe wahita utekereza nubwo yamwemereye kiri ya gihembo yari politike yo kugira ngo azamwice yitwaje umukobwa we bivuze ngo ujya kwica ubukombara bwa gaza he yatamuhura umukobwa we ntabwo kuzapfa kumushyigikira yibone ntabwo byari gukunda nibo byibuka neza Sawuli yatumye abasirikare ba mbere bajya gutora Dawidi ngo amwice umukobwa wa Sawuli bari babivuganyeho nase anyura mu isoko agura akadahumeka aguze akadahumeka kuko akadahumeka isa n'abari abazungu rero aragenda yirambika mu gitanda amaze kuyirambika arayorosa hasigara ibirenge hamaze gusigara ibirenge abasirikare ba Sawuli bahageze ngo tuje kureba Dawidi noneho kuko umukobwa wa Sawuli hari cyo arabivuganyeho nase aravuga ati ubundi se muramujyana hehe ko ndeba yarembye arenda gupfa ati reka turebe barebye ibirenge basanga yananuye gutya barebye bavuga ateka n'undi ni ukwipfira basubira kumbe Dawidi yari yaciye inyuma mu idirishya ryo mu gikari yahunze yagiye noneho bagarutse bageze kwa Brito gato bagiye bageze kwa shebuja Sawuli aravuga ati Dawidi twasanze arenda gupfa n'ubundi ameze nabi Sawuli yababwiye ngo iki yarababwiye ati nimutamufatira narwayo banze ubyumve Dawidi baramutinyaga kuko yari ishe Goliyati nimutamufatira narwayo nimujya ari muzima zabarangiza ati mujyane mu muzana narwayo bagereho basanganika adahomeka iryamiyemo ati uziko yatubeshye Dawidi yahise ahungira kujya kureba Samweli wamwimitse avuga ati gute ubaho kukanyimika kuba umwami kandi hakiri undi mwami Samweli agira guhamya avuga ngo je Imana yantumye n'uyu munsi wa none ndahamya ko izakugira umwami kandi yavuze izo ni inkuru ndende igihe kiragera Sawuli ajya guhiga Dawidi yohereza abasirikare ba mbere basanga bari kuririmba batangira nabo kuririmba kandi bari baje kumwica yohereza abakabiri basanga bari mitime yo gusenga nabo barasenga aba gatatu basanga bari mitime yo guhanura nabo bafatwa n'umwuka wera wo guhanura Sawuli ubwe yigirayo amaze kwigirayo nawe atangira gufatwa no guhanura avuga ngo umwami ni wowe Dawidi bivuze iki rero Imana ishyira hasi ikanashyira hejuru ubundi Imana yacu ni ya rero ariko urwanda rwacu nukuri Imana yari yarabivuzeho neza abantu baturusha mu myaka hagati abantu bavutse muri za mirongo babizi neza bavutse muri mu gihumbi kimwe magana cyenda mirongo ine n'umunani mirongo itanu n'icyenda abo bose barabizi ababizi neza pana bamwe birirwa baca hirya no hino bashyiramo ingengabitekerezo ababizi neza neza ubundi bazi ko Dawidi yari uyu perezida dufite byari byaravuye hehe bari babizi gute bari babirikuye mu ijoro ubundi hari abantu babika ibanga ry'Uwiteka nk'uko natwe twicaye tuzi neza ko perezida w'u Burundi nubwo yagiyeho wenda Imana ifite uko izabigenza ntabwo mbizi ashobora kuba yararahiriye ku bana b'abantu ariko mu ijoro atararahiye ibyo nabyo birashoboka kuko ntabwo urugero Habyarimana yararahiye ariko mu ijoro batarahiye ntureba ko yapfuye nagwa n'abandi ariko aho ngaho ngiye ntabwo turi buze kwemeranya kubera ko kuvuga ngo yararahiye arapfa ngira ngo buri muntu wese azapfa hari umuntu uzatura se nk'umusozi buri wese azapfa ahubwo ndagira ngo dusobanurire uhuze kurahira no gupfa ni iyihe mpamvu ushobora kubitandukanya ahantu mitandukanye zana habiri
ashobora kurahira isi kamenya ko yabaye perezida noneho mu ijuru imana ikareba ikitegereza ikavuga ngo uriya muntu yibye umugisha yasahuye umugisha none rero aha kugira ngo azamara ubwoko bwanjye niremeye reka muvane mu nzira agahita apfa gutya imana ikamuvana mu nzira kugira ngo imana ubundi imana uzitonda ubaze nabareze no mateka y'isi cyangwa no mateka ya bibiri imana ntigira amaranga mutima ikindi imana ireba inyungu rusange kuri yo kuko ikintu kizarengera abaturage imana yaremye icyo ngiki imana yakishyigikira hanyuma tugiye cyo kuvuga kuri ganya umugisha tujya muri bibiliya Sawuli yariganyije umugisha wa Yakobo wa Esau hanyuma si byo byavuyemo Isiraheli na bugingo n'ubu ngubu si byo uwo kandi yarabiriganyije okay yarabiriganyije ariko nubwo yabiriganyije ariko nawe amateka ye warayumvishe ukuntu byamugendekeye ubundi iyo wakoze neza nibyo perezida wacu cyaje tubwira buranda mwemera cyane iyo wakoze neza uhembwa neza iyo wakoze nabi yes uhembwa urupfu uhembwa urupfu kuko ibi mbikubwira mfite impamvu 2013 nagiye mu ijuru 2013 nagiye mu ijuru maze kujya mu ijuru imana intambagiza abantu bagiye bakora neza aho bicaye n'abakoze nabe aho bicaye narahabonye hari ingero zifatika z'abantu babonye yo bari bari mu isi kwavuga imana ndabazi benshi ndabazi waduha nk'ingero oya icyo ni ikindi cyiciro nabangezemo ariko nacyo tubwire gatoya kucyo wabonye mu ijuru nakubwiye ngo 2013 imana yanjyanye mu ijuru nyereka abantu bakoreye imana aho baba bicaye nicyo baba nuko baba bameze mu ijuru nabakoreye abwo nabayikoreye by'ukuri batayibeshya hanyuma bayikoreye bayibeshya akajya ku akaza ati uyu munsi mwihane ubusambanyi akajya kuroga mwihane kuroga akajya gusambana mbe abo bantu nagiye mbabona ikuzimaho bagiye bica hose narahagenze imana yari ahanyeretse niyo mpamvu ndi gukorera imana rero nta kintu ngira gute nishinja nta n'ikintu numva nta nubwo mba numva mfite mu gukorera imana kuko naje gusanga uwakoreye imana by'ukuri aba yicaye narahabonye no wayibeshye pembe ni kuzimu niho yicariye dore aboshacya ahora asha buri munsi ahora yinyeganyeza gutya niyo mpamvu rero ya wagiye ari inzobe yabaye igikaratsi arasa n'inshiri kutsurufunzo ubwo rero byanze bikunze ntatari bakorera imana bitonza aho ubundi se arabari kubivangavanga muri iminsi imana yakweretse wenda iguha n'ubutumwa bwabo ibyo nabyo ni indigeste kuko watuma ninjira muri paritoma kuko ejo nibwo nasohoye igice cya kabiri cy'ingingo ya kabiri bwo mperuka mu ijuru bwa mbere natanze igice cya mbere n'icya kabiri ukuntu nagiye mu ijuru n'ukuntu byangendekeye ingingo ya mbere bivuye ubwo rero ejo natanze ingingo ya kangahe ya kabiri rero ingingo ya kabiri ingingo 38 zose ni nzihetura abantu ni babataremera imana izahita imanuka ariko se ibi bintu uri kutubwira tubyemere wabyemera utabyemera bikukuri kwawe mbikukuri kwanjye kuko nge nivuga niye niki ni imana ubwo rero byanga byakundi zaza ntizaceceka ijambo riri kugufasha muri iyi minsi ni riye wabwira abadukurikiye muri kano kanya ijambo riri kumfasha muri ino minsi ni ijambo riri riri mresteri ibice bibiri umurongo wa 14 haravuga ati niwicecekera rwose nta kizabuza abayuda gutabarwa bakoroherwa ariko wowe nabo mu nzu yasu mwese muzagira gute muzarimbuka nuko Esteri asubiza Mordekayi ati fata abayuda bari Shushani mwese munkorera amasengesho y'iminsi itatu mwiyiriza mutarya mutanywa nanjye n'abaja banjye n'abajakazi banjye nuko tuzabigenza dutyo nicyo kizatuma mpinguka imbere y'umwami nirengagije iki itegeko kuri iyi minsi rero abantu ntabwo bari kumenya imana ikivuga mperutse kumva ku muntu sinzi niba ngo yarahagaze Uganda niba yarari hehe niba ari mu Faransa niba ari hehe simbizi ngo yarahanuye ngo avuga ngo kubyo gutembagara ku butegetsi bw'u Rwanda naravuze ati uyu muntu ahubwo yavangiwe nabi yaravangiwe sana ubutegetsi bw'u Rwanda buzaba butembagazwa n'iki kimana bushyigikiye
imana yategetse mu Rwanda bakora amacakuri bakora iki hano cyo gupfa cy'urupfu uwakoze ikosa ntabwo bamuterana baramwegera bakamuganiza bakamwereka ikosa akoze atari ko yewe namategeko amwe namwe ashinjwa uburenganzira bw'ikiremwa muntu hazagire umuntu uza ambwire ati jewe nararenganyijwe mu Rwanda yabo umunyamahanga yabo umunyarwanda ninde urengana hanyuma bakaba barimo bavuga ngo imana ngizaza mu Rwanda ikizazira ahubwo icyo ntakana kizazizaza kuza kwayo izaza guhana bamwe birwa baravuga ngo iravuze itavuze bamwe birwa babesha abantu bakaba babamwe amacakubira abo ngabo nibizahana he abo bazahanwa imana izabahana bihanukiriye ahubwo yihanukire rwose katugushimire cyane rero urakoze cyane imana ibahe umugisha umwanya waduhaye wawe kandi urakoze cyane namwe imana mu ijuru ibahe umugisha shalom.